nukuri ni inkuru nabonye nakubeshye ya nangira nabonye mu gitondo mu masaha 11 bishobora no kuba kurizamo kutazongera kugufeta severante buri gihe witeke 14 rero nibwo umwana imana yabahaye umwana mwiza w'umukobwa ariko kandi nyuma y'amasaha 48 ku itariki 16 ubwo n'uyu munsi mu gitondo cyo kuri uyu munsi nibwo uyu mwana w'umukobwa imana yamwisubije tumwifurize iruhuko ridashira nagahinda n'umubabaro gusa wenda urumva no muri family nyine nange ngomba kugira gute ngomba kuba hafi cyane kuko biba byiza yuwegereye ukabakoresha nka session nyuma ya yesi private kibuze bagize urumva uri numukansara urabegereye shano kuri umube hafi bitabaye ngombwa kuba guhamagara ngiwe ari nurira ndamufasha ahubwo akarira cyane kurushaho ntabwo ngenda ngo muhoze ngicecekere ihangane oya ahubwo natuma nashaka igituma arira cyane kugira ngo hama warusohoke muri we twigeze kuvugana by'ukuri nta mahoro ebana tubihanganishe mwese muri rusange kasi epizode niko nitwa rekanizere ko umeze neza cyane uko ikibigano bya Max TV rekanizere ko uri amahoro nkufurije kwihangana no gukomera nimba utameze neza cyane nicano heza cyane mu busitani bwo kuri Saint Paul n'ahantu heza pe ushobora gukorera ubukwe cyangwa ibirori cyangwa se ushobora gufata icyumba by'inama cyangwa se amacumbi ukumva urishimye rwose uguwe neza cyane serivisi zaho ni bombo cyane nongeye kuganira n'uyu nongeye kuvuga ngo n'uyu mujene ariko nibuka ko sibwo ndamwitikira n'umupapa ariko ngo n'umujene papa ese mbivuge gute n'umujene papa bizu Giti yajyaga mbwira ngo ni umugari sope wari umugari sope umufieme umugari sope ari umufie pere niko ariko ndi umupapa njyewe uri umupapa cyane ese umupapa uri mu rukundo kandi nanone ubwo tuzamenya niyo mpamvu nari mbaye confused ubundi utagarutse se umupapa utagira urukundo ahubwo abaho rukundo niko abantu bose ntago rurobanura nzi ko biri bivuga se imbaraga z'urukundo ibyo wagira byose impano zose wagira zitari mu rukundo zero ntabwo rufite ari rugenewe ntabwo rutagenewe ariko urumva nyine kubera ko mba anyway ubwo nyine tuvura abantu bizo yitwa Alpha mumaze kumumenyera kuri Max TV akunda kutuganiriza ibitekerezo bishobora kugufasha bishobora kugukiza ibikomere bishobora kukugira inama bishobora kukuyobora mu byo warutangiyemo gutana ndetse no gutuma ugaruka ibuntu hari tujye kuganira ibintu kimwe bibiri ndabizi ko biri buze kubafasha mu buryo budasanzwe wa mugabo w'ikazi nonora ya murakoze cyane urasa neza kweri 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 mugasutika bien umugabo yambara neza kweri kweri ni indwara ni indwara yo kwambara neza wowe biterwa n'ibyo ukunda na guyawe siko bose babona ngo babone yuko umuntu yambaye neza biterwa n'ibyo ukunda cyane oya gutya rwose urabirewe kweri kweri cyakoze nagiye nambaye costume bo ariko bikuriza no kwaza umuntu abakora umva nambaye neza bijyanye n'ibyo nkora bijyanye n'ibyo ukora iyo umuntu ari kuvuga ngo wakora kuntu kiguri cyo ngo abari kubeshye niko njya numva abantu bavuga nibyo se ngo ibintu ari kukubwira ashobora kuba bari kukubeye ashimi ntabwo byumva nawe naye niko babyumva ajya nikore mu mutwe oya uruhara biragenda ariko umuntu kubeshya burya uri umunyamakuru urabizi ugana n'umuntu akagwisha amaso birabyo ni nyetso byinshi bikwereka ko 80% ibyo akubwira atakubwiza ukuri iyo mpamvu mwitangazamakuru usanga tugana n'umuntu tumureba kuko niyo akubeshye umenya uburyo umugaru ukagira ku cyo ushaka kugera nk'umunyamakuru cyane kabisa biragenda ariko bisava biragenda meze neza yego se Valentin kuba yiziza no kuba yikunda ndumva yaragenze neza kuko nabo nabagiye mbona itagenze neza ku mihanda yanyu mugani wanyu ntabwo biba byoroshye ntabwo biba byoroshye abanyu bari guhekesha abana ku mihanda ariko kubakundana byagenze neza ni umunsi wita iki wowe Severante uko ngufata njyewe hari abantu bavuga batereka ni umunsi usanzwe ni umunsi w'abahaze ni umunsi w'iki kuri wowe kuko ni n'umunsi ukunda gusiga agahinda kuri bamwe ukazana n'ibyishimo ku bandi ugasanga muri nko mu kwa
cumi na kangahe inda zizaba ziri kuvuka kwa cumi na kumwe uko ni menyetso bya Severance harabazabyara bakahita babata hari nabazabyara bakahita babana nabo ni umunsi we witiki burya uwo munsi rero ni ugira ingaruka ugasanga arimo ingaruka mbi ni nziza buriya ni umunsi wo gutekerezaho cyane ugakorana rize ngiye kucyayi wenda niriwe mu rugo niriwe mu rugo ndeba n'ibiganiro nkunda kureba no masinema nyarwanda nkunda kureba none nkora narize nayo byo sinema kika muri 5 ndibyo kwa Papa Sava ndeba bitwa ba Kiramani ngo ndeba abanyambo utundu bagiye bategura nyi tujyanye na Severance ngo za narize sanga ngiye kucyayi ti sinu munsi ahubwo akabe wizihizwa gufata nk'umunsi w'urwiganano numunsi navuga ngo ni juru d'imitation yo kwigana kuko hari abawutangije tuvuge urugero apizo kano kanya ushatse nk'igikorwa kutangiza ugitangije kivuye mu maranga mutima yawe abazaza bagishamikiyeho bazaza bagendera kuki kuri ya maranga mutima n'ibitekerezo byo barufite ntibabikora rero kuko bibarimo babikora kuko ari ukwigana ni nayo mpamvu usanga inshuro nyinshi la majorite nkwice analyse nakoze nasanze uwo munsi utakabaye nabaho kuko nabonye bose birangira mu marira birangira barabakunzi batandukanye abakundana gato na ko bakundana ugasanga baratandukanye kubera yuko ari byo yifuzaga yuzuza umukunzi we atakoze cyangwa kisanga mu bindi bihatatekerezaga bikazamubyarira ingaruka nge nafashe nk'umunsi w'urwiganwa wakabaye ubikora ahubwo buri munsi kuko bikurimo ataruvanga uriya munsi washyizweho n'umunsi w'abakundana nangirika mwizihize nuko nawe ufashe ngewe nuko nguko babimeze mama Sava ndaza kwitamo n'umukanya ninjiramo neza cyane mama Sava se ko wiriwe mu rugo shane naze mbona posting ari kwibaza nimba Severance yabaye cyangwa yarangiye nta kintu kidasanzwe se wamukoreye kuri Severance ko wiriwe mu rugo cyangwa ariko ngiye nubwo nta kikimukora wari kukinkorera kamemo he kandi yarabikoze mu rugo iwawe amagara nimugoro baransokana turagenda kuko ngiye yarazi ko uwo munsi mfite uburyo mufata ntabwo ngewe niba ukunda umuntu mukundana ntabwo uvuge ngo urukundo ndarugaragariza isi yose kuri Severance ahubwo ku bantu bakundana babanye bakaba barwaza buri munsi kuko ni ibintu ni feelings ziri guturuka mu muntu zakaba zigaragara buri munsi ntizigaragare kuko ari umunsi washyizweho ngo abakundana bigaragaza kuko tuvugana ubuhara bari mu marira nanone mu gitondo nabyutse ndeba ese nyuma ya Severance bimeze bite ndiba ama episode nubwo abantu basora ama episode babahanzi bakandika script bagashyira hariya ariko bari gutekerereza abandi baba ari kwishyira mu mwanya w'abandi harabona bonye bari gusunga warambwiye ngo uzaza kwiyerekana aho za TV kuri uyu munsi mu rugo turitegura ababyeyi baritegura none dore ibyo wakoze dore uko byagenze undati narinzi ko ngusura bikarangira none dore byarangiye ngize gute ntwite undati narinzi nkunda none dore banyeretse undi muntu wagize gute basohokanye kuri Severance ibyo bivuze iki rero ibyo byose ni ingaruka za wa munsi kuko ababikora bitabarimo bari kubikora kuko ari urwiganwa n'umunsi washyizweho okay sibi no kwiziza iminsi n'ibirori sibibi ariko ndi kubyiziza mfite intention n'ikindi gutekereza feelings zindimo koko zindimo ndi kubikora bindimo cyandi kubikora kuko kanaka yabikoze abandi bagiye mu madene jundu umva ari guteza cyamunara sibyo kubera yuko bagize gute bakuza ibyo badashoboye n'ibitari byarimo so ikiza rero Severance yakayiba buri munsi nyine titwe Severance aho kitwa Saint Piso ibyo ngibyo yesu gashyira igikorwa cyawe cyo kunezeza umukunzi wa taruvuga ngo nuko ari umunsi washyizweho biriya bintu mbese nawe wabibonye kuri social media byinshi ngo zasenyutse kuri uyu munsi wa Severance abatandukanye n'abakunzi babo batekereza ko bakunda batabakunda je rero niyo mpamvu aba umuntu abantu umukunzi umwe ex cyangwa y yakabaye ababazwa cyangwa se afata umwanzuro wo gutekereza ko babana cyangwa se bakundana atamukunda kubera ko kuri uyu munsi wahari wabakundana kubera ko nta gikorwa runaka kidasanzwe yamukore no ntabwo yakababazwa n'uwo munsi kuko atamutegura impano kuko atamusohokanye kuko atamupostinze ntabwo yakababazwa n'ibyo bintu kuri uwo munsi no yakababazwa n'iki ahubwo yakabaye atekereza avuga ngo ubundi uretse uyu munsi mu minsi dusanganywe byagenda gute ese ari umunsi yateganyaga wenda agatekereza kanzarira impano ese ari umunsi yamamagaraga ngo dusohoke tugende uretse n'uyu munsi umuntu ro nakora analize akabitekerezaho ntabwo azabazwa nuko uwo munsi uwo bitwa ko bakundana cyangwa abana atamupostinze atamutegura impano kuko uwo munsi ushobora no kugera nta n'igikeri cy'ijana afite ese biragiye gukomeretsa cyangwa byangiza urukundo rw'abantu babiri kuko atakoze igikorwa kigaragaza urukundo no umuntu atekereza gutyo ntabwo yabatekereje neza uwo bibabaza
uwo bibabaze biterwa n'iki ako kababaro kuko kabagahari yabigenze akababaro ugashobora guterwa n'ibyo bintu bitishaka gutkuruka byo n'uburyo yakunzwe n'uburyo yakunzwe kuko umuntu wavutse ari mu rukundo rw'inshi rw'ababyeyi akava mu rukundo rw'ababyeyi yinjira mu rukundo rw'umukunzi we sibyo uwo muntu ushobora kumubaza koko nubwo atamukorera simple geste atayikora ashobora kubabara ariko ari umuntu ushobora kuba yaravutse atazi urukundo rw'ababyeyi ibyo ari byo yanashaka ntaryoherwe n'urukundo ntishimire n'umuryango arimo umuntu n'ubundi kumubwira ngo uwo munsi ngo ntawimukoreye ntacyo mutwaye ntacyo mubwiye ubwo birakuriza ku buryo umuntu yavutse n'uburyo yakuzemo n'urukundo yahawe ni uzaha agaciro rwa rukundo cyane ariko utararubonye n'ubundi mu ntangiriro uwo muntu ntacyo bizabimubwiye wa mupostinga utamupostinga wa musohokana utamusohokana aravuga ati ndakaba bayishwe ndi koga ntabwo ari ibyanjye Yes. Umuntu se donc umuntu akura gute mu rukundo se. Ibyo kuvuga ngo bitewe n'ukuntu yakuze, n'ukuntu yakundanye, n'ukuntu yarezwe n'ababyeyi, biba bitandukaniye hehe umuntu ahuramo n'ibihe bibazo nyine nyuma. Yes, urakoze cyane. Hari ibyo twita affection maternelle cyangwa paternelle. N'uburyo nyine umwana avukira mu biganza byombi by'umugabo n'umugore. Agakurira muri urwo rukundo handa umwana sitara se na nyina bakiruka ngo ajya kumusanganira akamubwira ati komera mwana wanjye kandi akenshi ushaka bavuga kuri Saint Valentin ntabwo urwo rukundo bakunda kurubona bakurira mu biganza bimwe ndabarayi komeza ariko ntaguciye mu ishyamba kuri Saint Valentin ahubwo reka nkubwire rero ari majorite y'abavuka kuri Saint Valentin uruzi ko batagira amahirwe yo kubana kwa papa na mama nibyo nyine nandi kugumira urumva abo ngabo rero nyine bakomereka gutyo abenshi usanga ari zanga rukaza wa munsi ukunezeza bagira mu byishimo birenze bidafite gutekereza nejo hazaza bakishimira uwo munsi washyizweho kwigambwa ugasanga bakoze nibyo batari batekereje cyangwa batagambiriye ushize nayo soni navuga ngo kubana n'umuntu cyangwa kumarana igihe n'umuntu muri fiancée ntago bisobanuye ngo mubane no ko n'umuntu agira inshuti zitandukanye ubu ngubu pizo nkwizeho nshobora gusanga ufite inshuti uhamagara ari uko ukeneye ibitekerezo ukaba ufite inshuti uhamagara kuko ukeneye ambiance okay ibyo tubiveho reka twisubire kuri kera rumva reka dusubire ngo muri gukura mu rukundo umwana wavutse arerwa n'umubyeyi papa na mama bagakurana atandukanye n'umwana ushobora kuba waravutse ku mubyeyi umwe akabura affection y'umubyeyi umwe agakurira kwa papa cyangwa kwa mama ari we wenyine ari mu mamurera ariko ya affection ya papa akagira gute akayibura bitandukanye n'umwana wavutse ari hagati ya mama na papa sibyo akarara hagati yabo yarira papa akabyuka akamuterura akamuhoza yarira mama akabyuka akamuterura akamuhoza uwo mwana nuvuga ngo akurana uvuga ngo ibitekerezo byuzuye kuko muri side zombi hose agerageza kugira gute gukorayo niyo mpamvu uzasanga nawe umwana warizwe n'umubyeyi umwe abantu banyanganze kubivuga gutyo kuko utanabivuze ngo bemenye nta nubwo bamenye n'uburyo bashobora gufasha uwo mwana ngo bamuvure akire kuko nabyo biri mu byo nkirageza gusobanura no kwigisha niba yarakuranye n'umubyeyi umwe nuvuga ngo arabura ntuza urukundo rw'urundi ruhande niwe uzasanga umwana ananakura bitewe n'uburyo yakuze arerwa n'umubyeyi umwe usanga ibitekerezo byinshi cyangwa feelings nyinshi ziwe ziri kwerekera kuri rwa ruhande yabuze ari uzasanga umwana ahuye n'ibikomere kuko yize tuvuge n'umwana w'umukobwa yakuzwe ari rwana nyina abura urukundo rwaki rwase nakura kuko nuvuga ngo urukundo rwa nyina we nyina yashatse kumuha rwinshi n'urwase ariko ntago bikunda kwa kesaswa hari igice hari side iri kubura ya papa we niyo mpamvu umwana w'umukobwa azakura ugasanga kuko atigeze abona igitsina gabo cyangwa se bari kumwe ugasanga ahubwo amaranga mutima yose n'ibitekerezo byose ari kubyerekeza kuri rwa ruhande yagize gute yabuze aho ni hazizera igitsina gabo icyo ari cyo cyose abonye no gukomereka ku umuntu bizoroha cyane kuko azumva ati yo ngize imana mbonye umuntu ntigeze mbona mu bwana bwanjye ntakuranye nawe reka ibitekerezo byanjye byose n'ibyumviro byanjye byose mbishyire kuri we gukomereka ku umuntu bizoroha cyane cyane pe ku buryo n'utuntu duki uwo mugabo ashobora kumushyikira cyangwa umusore bizahita yimutwara nyine kuko nuvuga ngo ngize imana no ndamubonye mbona umunsi sinagabo ntigeze mbona reka mbite mu ibyizire byose usanga agize gute arakomeretse ni wa bantu benshi rusanga n'abana bako bagira gute bangirikira benshi tibivuze ko n'umwana w'umukobwa warezwe na se na nyina adashobora kwangirika sape birashoboka ko bishobora kuba ari ibintu bituruka ku majene sero biyolojikoma bigaturuka kuri biyoloji uburyo yakuzemo n'uburyo wabo bari bateye n'iki
byo narabisobanuye ubushize uburyo umuntu ashobora kugira igikomere cy'uruhererekane igikomere mama watakize cyangwa papa watakize akagereza umwana akagikurana akazagihereza abazabyara ubwo rokuru urwo rukundo nibyo twavuze umuntu akura mu rukundo gute umwana warezwe na papa na mama nubwo bashobora kutamwankadera ijana ku ijana kuko nabwo hari ubumenyi bundi burenze no kurera pizo n'ubundi bumenyi kurera kushaka kuvugira n'ubundi hagati ya mama na papa n'ugasanga uburere urabuhuze cyangwa ugasanga ankadroma ijyanye n'ababyeyi n'ubundi ugize gute iri parentale n'ubundi urayibuze ibyo rero nabyo n'ubundi bwenge n'uburyo ubwira umwana n'uburyo ukiyaringa umwana n'amagambo umubwira kuko tuvugana hari umubyeyi umwana ukuri kosa ugasanga niba akoze ikosa papa na mama bareba mama ahise afata igiti arirukansa ajya gukubita papa wakoze ikosa ryo kujya guhoza uwo mwana ni ikosa riba rikozwe buriya ku babyeyi niba umwana akoze ikosa ntabwo umubyeyi umwe arugomba guhana umwana bose bagomba gufatanyiriza mwe akamwereka ikintu kagikoza ari kibi kuko ni handa azakura umwana akundanye akunda se kuko niwe umuhoza mu mafuti akanganya ugira gute kukamukubita mu mafuti ibyo bintu byangiza umwana nabyo niho zasanga umwana arakuze umukobwa mu buzima bwe ntigeze akunda abantu b'abagore ati ngiye sinyambana n'abagore reka ugasanga inshuti ze zose kuva umva ni igitsina gabo mu buzima bwe bwose ntabwo ubibona cyangwa umuntu n'umugore ariko ni ahantu bari gutera story ibere mu bagabo nahantu bari gukora amadiro n'abagabo kugira ngo uzamubone n'umugore ugasaba ibyo bintu biragoye kajya kubwira ati ngewe ntabwo nyenye inshuti z'abagore ndetse kubera iki mwari abagore ngo bagira amatiku n'abanyamagambo ntabwo azi impamvu adakunda kubana n'abagore bagenzi n'imikino akina ugasanga yibwiriye mu mikino y'abagabo n'ibyo bintu bibereyemo inshuro nyinshi kuri iyo background y'uwo muntu usanga bifite aho bihurira n'ubwana bwiwe yego so none umuntu wagize ibyo bibazo byo kuta gira urwo rukundo rumwe cyangwa urundi muri zo twari turi kuvuga abimenya gute tuvuge wenda umuntu urumva umuntu warezwe na mama gusa cyangwa warezwe na papa gusa abimenya gute amenye ko afite ibyo bikomere abikira gute kwake sasa nta n'impamvu yo kongera gutekereza ngo ndabifite kuko n'umundi twasanze umuntu wese afite igikomere mu buryo mwe cyangwa ubundi shaho kugira cy'ababyeyi shaho kugira cy'urushako shaho kugira muri business shaho kugira mu bantu mwakoranye muri angozi zose ushobora kuba wakomereka uwo nguwe kwake sasuwa gukura byonyine rwa n'umubyeyi umwe nubwo n'abarirwa n'abyeyi barashobora kubigira gusaba bitandukanye ariko kiba gihari kugira ngo agikire rero nuko nyine ahura n'umuntu ushobora kumufasha muri iyo process ntabwo ari ibintu navugira kuri kamera gutya mubwire ngo tubigenza gutya ariko nabangana nanashimira abantu benshi bagiye banyandikira nabo ndi kugerageza gufasha mu byo cyangwa ubundi bakurije kuri ino bigano nagiye ngira gute nkorera ahangaha ariko kumufasha ni ugukora dizi cyagiye ibyo bintu ni process ya disharije mu yo kuvuga nuvuga ngo muri uko gukura atabona uruhande rumwe ari side imwe ari kubura hari ibyo yamisinze hari ibyo yabuze ibyo rero muri process nibyo tumufashamo rero sasa kugira ngo nyine abikoreho disharije mu bikoreho session kuri ibyo bintu do plus uvuga ku kintu hawe nacyo ni kukira akongera akugihisha ni kukomereka kurushaho akongera akaburwemba akaba mwakaka cyane rwose cyane byo kuvuga ngo singe mbana n'abagore ngo singire inshuti z'abakobwa cyane rwose ibyo bintu birashira birashira rwose bikongera bigashira cyane igikomere cy'urukundo utabonye rw'ababyeyi gishobora kwafekta urukundo rwawe urunguru rusanzwe amour de fiançailles ijana ku ijana ni nacyo kintu dufite ubu ngubu ni nacyo dufite ibikomere byo kuba umuntu atarabanye n'ababyeyi akajya mu rugo ugasanga n'umundi rugo ejo bundi ruranze rurananiranye ni bya bikomere yakuye muri kwa kubura rwa rukundo rw'ababyeyi ya fegiso y'ababyeyi yabuze niyo yafasha arayiterura arayijyana ikubita no ku muntu bagiye kugera gute bagiye kubana kuko atarubonye n'uwo muntu ntarere ryo gutanga urukundo burya ikintu wabuze ntabwo wagitanga sibyo niyo mpamvu ngiye njya nkonse ya ngize imana nkabona ngiye nk'abapasiteri bigisha iby'umubano sibyo tukicarana nanjye mfite inyigisho zindi nshobora kugera gute kuba nabahereza kuko hari ibintu nuvuga ngo ubundi ngiye na prefera ko umuntu mbere yo kujya gukora mariage ajya kubana n'umugabo cyangwa n'umugore yakaba ahura n'umukansara uzi ibyo bintu bakicarana agakora dizi cyaje akajya gushakana n'umuntu azi neza yuko nta gikomere afite nta n'icyo agiye guhereza umuntu bagiye kugera gute bagiye kubana kuko nuvuga ngo iyo abantu bagiye muri fiançaye hari imico wakuriyemo hari ibyo wakiriye uri umukobwa n'umusore ari ibyo yakiriye ibyo bintu niyo mico bagiye kugenda bahuze
yuba ihuje ririmo bikomere buri wese azana ibikomere yakuye iwabo n'undi akazana ibikomere yakuye iwabo ibyo ngibyo barabimigisinga n'umwana uvutse avukana bya bikomere kuko ibyo nyina mubyaranye nibyo muhereza n'uburyo papa mu byo yarezwe nibyo ahereza umwana ugasanga no wa mwana ahubwo afashe double y'ibikomere urumva ikose riba ribayeho niyo mpamvu biba byiza rero mbere yuko ushinga urugo ubanza gukira ibikomere wavukiyemo n'undi agakira ibindi mugahura mwese muri fresh muri mind kugira ngo n'umwana uvutse muhereze urukundo rwuzuye yego bibaye rero ko mwisanze mwamaze kubana kandi ibyo bikomere ntimwabikize bizagende bite kugira ngo uwo mwana atazaba atazahura n'ibyo bintu nubundi ni deshajoma nubundi y'umwana cyangwa kubabyeyi ujya kubabyeyi first of all kubabyeyi kuko uko sa kose mu myaka itandatu ya mbere y'umwana akivuka ubwo nko bw'umwana bukura prido prido 70% hejuru ya 70% ku myana ukivuka kugera ku myaka itandatu ubwonko bwe gukura kugera ku kigero cya 70% bishatse kuvuga ngo guhera ku myaka itandatu kugera aho ugeze mu myaka ufite pizo cyangwa ngiye mfite ubwonko bwongera gukura 30% bivuze iki rero information umwana yakire mu myaka itandatu nibyo bintu akurana niba yarakiri ibibi nibyo akurana niba yarakiri ibyiza nibyo akurana ibyo nibyo akurana kabidevelopa mu myaka ye kuko 30% ntabwo izaza ngo iganze ya 70% umwana yakiriye bivuze iki rero iyo myaka mukibyara ni igihe cyiza cyo kubasha gukira kuri ibyo bintu kugira ngo wa mwana abone urukundo abone na information zaturutse ku babyeyi n'uburere bwiza muri ya myaka itandatu kugira ngo yakire ibintu byiza atazakurana bya bikomere ku bantu bamaze kubana niyo nama nabagira yes yego reka nsoreze ku kintu nanone gikeneye inama yoyo inanakomeye cyane n'ubundi turacyari mu bikomere ndetse n'umuryango muri rusange mbanze kwanza nihanganishe umuryango mugari wa timu ya Papa Sava nihanganishe na Mama Sava wawe ubwo nawe urahita ubizamo nihanganishe yego reka tubihanganishe bakomere umuryango wose muri rusange ntabwo biba byoroshye ubwo ndaza kwita ndeba mu byukuri igikomere cyo kubura umwana watwise amezi 9 akaza kuhita yitaba Imana byuze mutaranamara na masaha 48 ni ibintu bitaba ku muntu umwe nta nubwo byabaye ku muntu umwe ngo ntibizongera kuba byabaye mu muryango muri timu yo kwa Papa Sava twihanganishe Veve numwe mu bakinnyi bahagaze neza muri no minsi reka ndebe igihe uyu mwana yavukiye n'igihe yaramaze ku isi n'ukuri ni inkuru nabonye nakubeshye ya nangira yabonye mu gitondo mu masaha 11 nta bipostinga nuko mwihanganisha nyine ngira ngo ni umwana wa mbere hari first born ni umwana wa mbere ni umwana wa kabiri ni ubuheta okay n'ubuheta kuri Saint Valentin nyine kuri wa munsi mpamvu nabyo mbakomeje urumva bihuye n'ibyo twe turi kuvuga bya Saint Valentin kuri Saint Valentin bishimiye igihe bamaze bakundana bishimiye igihe bamaze babana ariko banishimira ko baguye umuryango bishimira ko bungutse umwana w'umukobwa mwiza cyane ni igikomere giteye ubwoba kuba ari mu gihe cyo kwishima cyo kuneza celebrating ukacya nini nkuru y'akababaro bishobora no kubakurizamo kutazongera gufeta Saint Valentin buri gihe witeke 14 rero nibwo umwana Imana yabahaye umwana mwiza w'umukobwa ariko kandi nyuma y'amasaha 48 ku itariki 16 ubwo ni uyu munsi mu gitondo cyo kuri uyu munsi nibwo uyu mwana w'umukobwa Imana yamwisubije tumwifurize iruhuko ridashira n'abakunzi ba filime n'abakunzi ba sinema abakunzi ba Mama Sava nawe ari mu bantu byababaje cyane byamutushije twigeze kuvugana mu by'ukuri nta mahoro ebana tubihanganishe mwese muri rusange twihanganishe ndetse n'uyu muvandimwe bwo kuba basanzwe bakunda Papa Sava muzatabare Veve mubamuzi nka Queen bazamwihanganishe kandi bamukomeze iki gikomere mu byukuri ntabwo mvuga ngo giterwa n'iki kigitera cyo kiba kigaragara ahubwo iki gikomere umubyeyi kamere ku mubyeyi yego yagikira gute
Mbasi njye kukivuga wenda kubera uyu muryango wabuze umwana muri bino bihe ahubwo ndakivuga muri ka general iri rusange kuko si wenyine n'abandi bibabaho n'ejo bizabaho ariko reka mbihuze n'uyu munsi wa Severantine nibwo umbwiye ngo barimo arimo baselebratinga nyine igihe bamaze baselebratinga urukundo rwabo ariko mu masaha make baza kugera gute kuri umwana uvuga ngo uyu munsi ugiye kubabera memory ikomeye mu buzima bwabo ku buryo nuvuga ngo hatabayo nubundi ngo gukora desharijoma ngo uwo mubabaro uri mu mutima wabo ubavemo bashobora kubana bakawukurana kugeza igihe Severantine yizagiba akaba ari nabantu bahunga bakigira ahantu kugira ngo batibuke ibyabaye kuri wa munsi ni nabyo bintu sanga byo ku minsi mikuru imwe n'imwe ko tuvugana ni tuvuga ngo Severantine nk'umwana w'umukobwa watewe inda atarabiteganyaga akazabyara muri amatariki Severantine uko izayegera buri gihe cyose azagibuka ibyamubayeho kwibuka ibyamubayeho bivuge ngo wa mwana yabyaye no kugira ngo azabone urukundo rwuzuye bizagorana kuko ntarwo yabonye yamubyaye mu biyatagize gute atateganyije atateguye umwana kuzabona urukundo bizagorana so niyo mpamvu rero kubijyanye n'ibi by'iminsi mikuru ubona bakeneye umwanya wo kuradesheje mu kintu kibi cyamubayeho akipakurura icyo kintu n'umubabaro murimo kugira ngo bitazafegita n'uzamukomoko cyangwa n'ikindi gihe cy'uwo munsi kizongera kugera gute kugaruka ku mubyeyi birumvikana n'agahinda n'umubabaro gusa wenda urumva no muri family nyine nange ngomba kugera gute ngomba kuba hafi cyane kuko biba byiza iyo wegereye ukabakoresha nka session nyuma yawe yes iri private kibuze bagize urumva uri n'umukansara urabegereye ushano kuri umube hafi bitabaye ngombwa kuba guhamagara pe umube hafi cyane ntabwo ari ngombwa ntabwo ari ngombwa ibingibi nanabikora kugira ngo mu kindi gihe nk'iki ngiki wenda mu mara ya matariki y'umwaka utamu kwa kabiri bitazabakomeretsa kurushaho kugira ngo wamubaro bawikuremo mbere yuko undi munsi bagireho ibyago ugaruka icyo nicyo bibafasha n'ubundi counseling cyangwa n'ikifasha ubundi mu buzima n'ukwirinda kugira ngo ikintu cyagukomerekeje niwe ngira guhura nacyo kitazagukomeretsa do prise ahubwo uzagifacing aramaze kugira gute waramaze gukira cyagikomere niyo ntego nyamukuru none se arufa kwa muganga hari ibintu twita ubutabazi bw'ibanze urumva hari igihe umuntu ashobora kugera kwa muganga ari kuribwa wenda yakoze akisida y'akaguru akahita asanga wenda umuganga utamenye udasanzwe ubaga ariko akahitamo ubuvuzi bw'ibanze akamudushinge utunini tumugabanyiriza uburibwe ntabwo abantu bose bagira amahirwe yo kuhita bakubonera icyarimwe kugira ngo mubyukuri yego ubagire inama ubufasha bw'ibanze umuntu wagize iki gikomere cyo kubura umwana kuko bikunze kuba nyine ku bantu benshi n'ubu tuvugana wasanga hari umuntu ukuri iki kiganiro byara bimubaye cyangwa se bimaze kumubaho cyangwa se byabayeho ubufasha bw'ibanze utagize amahirwe yo kwitahura nawe yakabaye donc inama y'ibanze yamufasha gukira icyo gikomere cyangwa se kukigabanyamo gakeye ikintu cyamufasha mbo byaba byiza nyine ari kumwe n'umukansara ashobora kumufasha muri iyo session ariko hari na session natangije wenda kuri Arana TV bita ivure uburyo ushobora kwifasha kwikiza ibikomere sibyo ikintu yakora ni ubuvuga ngo ni ugutekereza kuri process kuva yasaminda process yanyuzemo urugendo yanyuzemo aho yageze bikananira naho yishimye memories z'umwana amafoto bamufotoye kwa muganga byose akabizana akabishyira imbere ye nuvuga ngo agashaka ikintu gituma asora umubabaro wose afite kuri uwo mwana nyine ndi kuvuga ibintu biri teori ariko turi kumwe ngiye mfite uburyo namufasha kugira ngo biri kumvikana ese mu buryo buri urgence kugira ngo mbe namufashe kugira ngo ataza gukomeretswa cyane n'iki ngiki kintu cyabaye kumukomeretsa of course uko turi abantu dufite amarangamutima ashobora kugaragara ari meza cyangwa ari mabi bitewe n'ibyatubayeho ariko kad urgence nuko ati atakibuza gutekereza icyamubayeho ahubwo nicyo gihe cyo kugitekerezaho cyane kugira ngo umubabaro urusheho kugira gute urusheho gusohoka ngiye ari nurira ndamufasha ahubwo akarira cyane kurushaho ntabwo ngenda ngo muhoze ngo icecekere ihangane oya ahubwo natuma nashaka igituma arira cyane kugira ngo wamabaro usohoke muri we arira cyane yego oya nuvuga ngo ari kurira ko yabuze umwana ahubwo kandi ukaza ukamufasha kurira cyane yes niko gukira ko bikuvanza epizode ntegereza ko nawe tukurikiye nawe ubungubu nta kuntu katabavanze umuntu ari kurira ahubwo ntegereza ko wakamufashije guseka cyane ahubwo oya no icyo gihe ni ugupfukirana icyo gihe uri gupfukirana umubaro kandi urimo icyo gihe ni nk'ugufata igikomere cy'igisebe ufite ukaza ugashyiraho bande kandi ububabare burimo imbere n'umwanda amaze kujyamo imbere icyiza ubwo ni ukuzana ipamba na sizo ugakorogoshora kugira amaraso ave hanyuma upfuke nyuma
icyo giye rero nta kibukoze nuko nubundi upfutse inyuma ariko imbere abari imiki ubabare ubabare gushiramo rero nuko winjira mindani in deep ukajyamo tagaruka umurinda kurira ahubwo no gutuma arira rero ugira ngo akire kubyegereje umutima cyane kubyegereza n'uko ikintu umuntu ari kurira yiburiye uruhinja arababaye umugabo ari kumwihanganisha akanga akaburya abagore w'uno ukuna mwihanganisha cyane arushaho kurira urumva none nawe ahubwo umukansara araje kugira ngo amufashe kumwenyura aramurijije yewe urumva ntabwo none se nkurugero wenda tuvuge nda ndi gutanga ingero nifashije uyu munsi kuko niwe wakunze kumbazaho cyane wa Saint Valentin nk'umuntu wakomerekejwe kuri uno munsi wenda watekereza kakunzwe afite boyfriend cyangwa girlfriend yajyaga yishyira no mu myanya kuva ko nko mu kwa munani hari ubu yes akisanga ari kubona ibindi kuri stati ya wa muntu ari kubona yatekereza kariwe ibyagatekereje ari kumubaho biri kuba kubandi uwo muntu wakomeretse ntabwo ngiye kumubwira ngo kugira ngo ukire icyo gikomere nuko uhunga abasore mose nzongera guhura n'abasore nzongera kuganira nabo aho kugira ngo ukire ibyo bintu nuko uhura n'abahubwo cyane ahubwo bakarushaho kumubabaza ahubwo abafite ubwoba ko bakongera kumubabara no hoya nari babwiye gukira igikomere no kugifacinga ntabwo ari kugihunga ugira ukire niba ari wenda tuvuka turugero niba ruri mu muri guhinga isuka akaba ari gukomeretsa ntabwo uze kugira ngo ukire igikomere cy'isuka na yankovu uzajya uyibona bigutera ikibazo ari kujya kure y'umurima cyangwa kure y'isuka hoya ahubwo yifacinga uyimenyere nibwo uzamenya uburyo ugomba kongera kuyikoresha neza kugira utazongera kugira gute kugukomeretsa umwana w'umukobwa se cyangwa umwana w'umuhungu wabajwe mu rukundo ajyamo akababara agasubiramo akababara akahita atakaza ubu muntu mu rukundo apana mu muntu mu buzima busanzwe rero ni uvuga ngo kuba ujya mu kintu ukababara ugasubira mu kindi ukababara ikibazo ntabwo ari abo bari kukubabaza ahubwo ashobora kuba ari ikibazo kindi umuzi niyo mpamvu rero aba akeneye kugira gute guhura n'umuntu uzobere muri ibyo bintu haba hari impamvu kuri wowe ari uwo mukobwa ubabara rimwe kabiri gatatu kanagukomeza ababara agatakaza bwa bumuntu sibyo oya ntabwo mvuga umutipe kuko niba ari umukobwa uvuze arahura n'umusore umwe amubabaze ejo akundane n'undi amubabaze gatatu akundane n'undi amubabaze usanga ikibazo ari kugishyira ku bahungu no cyo ntabwo kiri ku bahungu ahubwo ikibazo kiri kuri ahubwo ntakizi niyo mpamvu iyo duhuye menya ngo uyu muntu yakomerekeye ahangaha ipfundo riri gutuma ibintu bimubaho ni iringiri iryo ni ryo ngenda ngahambura kugira ngo najya mu rukundo rw'ubutaha bizagende neza so dusoreze ku kiraro fayinama rero usamapu ibi bintu byose tumaze kuvuga den hanyuma nkushimire sinzi nimba ariko ntakuniganye ijambo hoya okay birahagije ibi ngibi birahagije inama ya mbere ni ukwikunda abantu bikunde ikunde ariko ngo iyo nama ni iy'abantu bafite ibikomere ngo iyo nama ni iy'abantu ngo basaritswe n'ibikomere ubundi iyo wikunze ntiwigambanira nta nubwo wibuze ibyiza yese nicyo babivuze ubundi ikindi ni ukuba ugomba kuba uriwe njya nkunda kwigaho ni ijambo nkunda kugarukaho cyane hari n'umuntu wampamagaye mu gitondo ari kunshira inginga ku kiganiro yakurikiye ari kuvuga ngo kuba wowe wa nyawe ngo yambwiye ngo ijambo wavuze ngo kwiberaho wari ushatse kuvuga iki yampamagaye mu gitondo saa kumi n'ebyiri nk'iryamye ngo kwiberaho ngo wari ushatse kuvuga iki ndamubwira kwiberaho ni ukumenya icyo ukunze cyangwa icyo ushaka nawe ushaka kwerekeza ntubeho witwara mu buryo abandi bashaka ko witwaramo kuko icyo gihe umeze nko kwitabika umeze nk'umuntu uri kwicukura urwo bukishyiramo wowe utabizi ahubwo ubaho uvuga ngo ngewe nshaka iki ndi uyu nguyu nkunda iki ngomba kubaho gutya yambwiye none se ngo ntabwo ushobora nyine yanshingize mu gitondo cyane kabisa mpamagaye none ntabwo ushobora kuba ushaka kwiberaho ubwawe n'icyo ushaka ariko ukabangamira abandi yes of course bizabaho kuko uri guharanira icyo ushaka muri wowe kuko niwita ku byo bashaka kuko nta n'unezeza rubanda nta n'ubwo uzabanezeza bose so kuko utanezeza bose rero menya wowe urinde ushaka kubaho gute icyo ushaka ni iki ikikunezeza ni iki aba ari cyo ugira gute aba ari cyo ukora yego ni ibyo ngibyo ibereho rero ibereho wowe ubwawe ibereho wowe ubwawe ibyo ngibyo rero ku bantu batanezerewe cyangwa se batishimye mu buryo bumwe cyangwa ubundi reka tubabwire ngo mwibereho mwebwe ubwanyu kubera iki wababara nta mpamvu ugomba kwishima ukanezerwa ugahora ariko kwishima nabwo si ukurenzaho kwishima ni ukwishima biturutse muri babanje gukira
kwishima si ukurenzaho atazabyanga kugira ngo murenze uko nta nubwo nabishyigikira ndishimo cyo kurenzaho ntaga ari byo ntaga ari wowe wanyawe nyine ntaga ari wowe wanyawe banzure n'umukansaru kiriwe ne kwishima ibyishimo bize koko biturutse muri wowe ndane cyangwa wivure numva wakize ariko se yamenya ko yakize yivuye abimenya ryari ya birashoboka kuyimenya nuko utangira kwisanga mu bikorwa no mitekerereza utarusanganwe kuko ari givuga ati none se ibingibi ninjye yabikoze wa ijyuza tangira kumva ibyo bintu bije muri wowe ibingibi ninjyewe already hari changement zabamaze gutangira kuba muri wowe hari byo zabamaze kwiyambura winjiye mu bundi mundi muntu wundi byatangiye kugenda neza cyane kabisa utangiye kumva nimba watinyaga wenda kujya kureba umupira kubera ibikomere wagiriyemo yego ugatangira kuko iyo umaze kwimenya n'ibyo usanga n'ingendo yahinduka hari uburyo busanzwe ugenda kumva ingendo ugenda ni imitaso wiganya abandi ariko umaze gukira rumaze gukira utangira kugenda wemye kandi waragendaga wenda gutya aza filime njya mbona sibyo z'amaniga urumva utangira kugenda none mu murongo muzima ko amaze kugira gute amaze gukira izo ni impinduka uzibona wowe ubwawe yego reka tumushimire cyane rero Rufa ndibuze kubaha nimero ye ya telefone ku bantu bashaka nyine kumuganiriza no kumubaza ibyisumbuye kuri ibi ngebe bashobora kuza kumubonera ndamushimiye cyane kigano nimba mva hari ikintu kigufashije hari ikintu kigusigiye hari inama hari aho kikuvanye naho kikugejeje mu bijyanye n'imitekerereze wagisangiza abandi bantu nkabangaye kugira ngo nabo bibonere buno butumwa bwiza dukomeze gukomeza uno muryango wagize ibyago hanyuma n'undi muntu wese wagize ibyago uyu munsi ukurikiye Max TV cyangwa se mu minsi yashize yaba ari inshuti yawe cyangwa mu muryango wawe reka tukwihanganishe kandi tukubwire ngo komere cyane burya ni wacu wa twese. Of course, Cassie Epizo, that's my name, Kabu.